Amakuru mashya: leta y'igihugu cya Espagne yatangiye gusubiza muri Maroc abarenga 25,000 b'abimukira bari binjiye mu gace ka Ceuta. Mu masaha make ashize, Minisiteri y'Umutekano w'imbere mu gihugu cya Espagne yatangaje ko abarenga 25,000 mu bimukira bari bamaze kwinjira mu gace ka Ceuta basubijwe muri Maroc, nyuma y'uko habaye ubwinshi budasanzwe bwambutse umupaka mu gihe kitarenze umunsi umwe, dore ko ibi ngibi ku munsi w'ejo byaje kuba mu nkubiri idasanzwe, aho abimukira baje kuba bambuka baturuka mu gihugu cya Maroc, baca muri kano gace ka Ceuta kagenzurwa n'igihugu cya Espagne, bahungira mu gihugu cya Espagne ku mugabane w'Uburayi. Ese Ceuta ni hehe? Ceuta ni agace kayoborwa na leta ya Espagne kandi kari ku mugabane wa Afurika, gahana imbibi na Maroc. Kubera ko ari ubutaka bwa Espagne, kwinjira muri Ceuta bifatwa nk'aho umuntu aba yinjiye mu muryango w'ubumwe bw'Uburayi kizwi ku izina rya European Union, ari nayo mpamvu benshi muri abo bantu bashakaga kuhagera ngo babe bageze i Burayi, dore ko abirabura benshi baba bashaka guhungirayo ndetse no kujya guhigirayo ubuzima n'imibereho. Ese byatangiye bite? Amakuru agaragaza ko abantu ibihumbi byinshi batangiye kwambuka umupaka banyuze ku butaka ndetse no mu nyanja, bamwe baroga, abandi bambuka ku birindiro by'umupaka. Abategetsi ba leta ya Espagne bavuga ko ibi byatewe n'uko amatsinda acuruza abantu, cyangwa se ikizwi ku izina rya human traffickers, yakwirakwije amakuru nyuma y'icyemezo giherutse gufatwa n'urukiko rw'ikirenga rwa Espagne. Abantu bagera muri Ceuta baba batagishobora guhita basubizwa muri Maroc. Ibi byatumye abantu benshi bumva ko ari amahirwe yo kwinjira i Burayi, ubu nabo bageze amahirwe. Abari bagiyeyo se ubundi ni bande? Abenshi muri abo bari bambutse ni urubyiruko rwo muri Maroc, abandi bari baturutse muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara bari bamaze igihe baba muri Maroc, kandi hari n'abandi bana batoya n'ingimbi, nubwo umubare nyawo utaratangazwa uko bangana. Ese nyuma y'uko ibi bibaye, leta ya Espagne yakoze iki? Leta ya Espagne yahise ifata ingamba zikomeye zirimo kohereza abasirikare ndetse n'abapolisi ku mupaka wa Ceuta, gukorana hafi na Maroc mu gusubiza abinjiriye mu buryo butemewe iwabo, gutangira gusubiza ibihumbi by'abimukira muri Maroc, aho kugeza ubu abarenga 25,000 bamaze gusubizwayo ku ngufu. Ese hari abapfuye? Yego, muri uru rugendo rwari ruteje akaga, abantu benshi barohamye, abandi bapfira mu muvundo. Raporo zitandukanye zivuga ko abarenga 34 baje kuba bapfa. Umubare ushobora kwiyongera bitewe n'uko hari n'abari kuburirwa irengero. Ubu ibintu bihagaze bite? Nubwo benshi bamaze gusubizwa muri Maroc, biracyari ibintu bidasanzwe. Espagne na Maroc baracyakomeje gukaza umutekano ku mupaka, mu gihe umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ugikurikirana iki kibazo, kuko gishobora kugira ingaruka ku miyoborere y'abimukira ku mugabane w'Uburayi. Kugeza ubu aka kanya akaba ari imwe mu bintu bihangayikishije ubumwe bw'Uburayi, dore ko abantu benshi bakunda guhungira i Burayi baba batekereza ko muri Afurika ubuzima bugoye, imibereho, bakumva ko bajya i Burayi bakajya gushakirayo imibereho. Kandi ibihugu by'ubumwe bw'Uburayi nabyo ntabwo biba bikeneye abaturage, dore ko bagenda bavuga ngo abantu bakeneye ko bajya i Burayi baba bagomba kuba ari abantu bafite ibyangombwa cyangwa se bemerewe kuba bagera. Ibintu by'abimukira rero bo ntabwo baba babikeneye, cyangwa se icyo bita immigrant z'abantu baba badafite ibipapuro, badafite amafaranga, kuko bavuga ati: "Abantu baje ku mugabane w'Uburayi ntabwo tubakeneye badafite ubushobozi, baza bagateza umutekano mukeya." Izo mpunzi ni muri ubwo buryo ntabwo baba bazishaka. Abanyafurika bo bareba bakavuga ati: "Twebwe ubuzima bwo muri Afurika, conditions zaho, kubona akazi, kubona icyo gukora," babona bari i Burayi bakabona babayeho neza. Abanyafurika bakavuga ati: "Ntabwo byakunda, tugomba gushaka uburyo twambuka." Ni muri urwo rwego ejo hashize abantu benshi baje kuba baturuka muri Maroc bagera muri ako gace ka Ceuta, abantu bagera hafi ku 49,000, habura bo bakeya ngo 50,000 byuzure, bari baje kuba bambuka bose bashaka kuba bagana i Burayi. Abo benshi bari bamaze no kugera i Burayi, dore ko igihugu cya Espagne byaje kuza kuba muri bimwe mu bintu bikaze, dore niyo nkuru iri kuvugwa kugeza ubu aka kanya ku mugabane w'Uburayi. Bavuga bati: "Aba bantu iki kibazo cyakemuka gute?" Umuryango w'ubumwe bw'Uburayi ukunda gusinya amasezerano ndetse n'ubufatanye mu rwego rwo gukumira abimukira binjira ku mugabane w'Uburayi. Ibi ngibi bikaba ari bimwe mu bintu bigenda bituma abantu benshi bagenda babigwamo, dore ko aba bitwa ko baba ari nk'abacoracora, cyangwa se aba ba human traffickers bambutsa abantu mu buryo butemewe, bari mu bantu bagenda babaka amafaranga menshi, babahenda cyane, kugeza aho nyine abantu benshi bitewe n'inzozi n'ubuzima baba babona bw'i Burayi bavuga ati: "Twebwe aho kugira ngo tubeho muri Afurika mu buzima butugoye, twajya i Burayi tugapfa cyangwa se tukareba ko tugerayo." Ibi Kadafi yigeze kubivuga, aravuga ati: "Se ibihugu by'ubumwe bw'Uburayi cyangwa se abazungu, mwebwe mwagize uruhare mu gukoroniza Afurika, mwarasahuye umugabane wacu wa Afurika, mutwara buri kimwe cyose, mujya kurunda iwanyu, nyamara Abanyafurika buri munsi birirwa bashaka kwambuka baza iwanyu, kandi baba bakurikiye ibyabo, ubutunzi bwabo mwasahuye mu gihe cy'ubukoroni. Ibihugu birakennye kandi mwebwe i Burayi mubayeho neza, inganda zirakora, abantu bakabona amafaranga, ugasanga imibereho muri Afurika igenda irushaho kugorana." Rero Abanyafurika benshi baba bafite inzozi ndetse bifuza no kuba bagera ku mugabane w'Uburayi, kuko baba babona bakabona ni zimwe mu ntambwe zahindura ubuzima bwabo, bigendeye n'uko baba babona bariyo cyangwa se ababa baragezeyo, impinduka zigenda ziba nziza mu byerekeye n'ubuzima, bitandukanye n'uko bari bameze muri Afurika. Kugeza ubu aka kanya rero igihugu cya Espagne ni kimwe mu bintu gihanganye nacyo, dore ko. Minisitiri w'Intebe w'igihugu cya Espagne yaje kuba ahaguruka ajya muri aka gace ndetse n'ingabo n'abapolisi mu rwego rwo kugira ngo babashe kuba bahashya ababimukira, dore ko ubundi mu busanzwe nta muntu uba wemerewe kwirukana umwimukira, ariko Uburayi buri kubikora mu rwego rwo kugira ngo bwirengere, kuko nabo ntabwo bakeneye bano bimukira baza ku mugabane w'Uburayi mu buryo butemewe n'amategeko. Baravuga ati mubacyure basubire iwabo ku ngufu. Kugeza ubu aka kanya rero abantu benshi bakaba bamaze kugaruka, barimo bagenda babasubiza aho bari baturutse muri za Maroc, dore ko bamwe mu birabura cyangwa bamwe mu baba bagiye baturuka mu bice bigiye bitandukanye bya Afurika, benshi bagerageza kuba banyura muri ziriya nzira zo mu bice bya Maghreb, haba ari muri za Libya, haba ari izo za Maroc, ahantu abantu benshi baba batekereza ko ari inzira itandukanya Afurika ndetse n'Uburayi, ku buryo bavuga ati aho kugira ngo twebwe dukure muri Afurika twakemera tugapfa tujya i Burayi, dore ko runo rugendo ni rumwe mu rugendo rwica abantu benshi, nk'uko nagiye nkunda kubibona mu madocumentary atandukanye berekana urugendo ndetse na struggle bano bantu bagenda bahura nazo mu nzira iyo bashaka kujya i Burayi. Ikindi haba harimo n'abantu baba bameze nk'aho ari imitwe y'intagondwa muri biriya bice, ugasanga n'abo bahuye nabo babafata ku ngufu, babambura ibyo bafite, ugasanga hari n'abo bakuramo n'ibice by'umubiri, impyiko n'ibindi bintu biba bigiye bitandukanye bigeretse no kubica. Ni bimwe mu bibazo rero bigenda bigarukaho kugeza aka kanya, aho abantu benshi bagenda banagwa mu nyanja ya Mediterane bagerageza kuba bakambuka ngo barebe ko bagera i Burayi, baba babona nk'ubutaka bw'inzozi cyangwa se aho bifuza kuba bagera. Kugeza aka kanya rero ni bimwe mu bintu bitoroshye. Abantu benshi bibaza se igihugu cya Espagne kirabyifatamo gite, cyangwa se ibi bibazo biraza kuza kuba birangira bite, ariko Abanyafurika nabo baba bagerageza ibyo bishoboka byose ngo barebe ko bagerayo. Nta kwezi, nta munsi, ndetse nta n'imyaka igishira buri munsi cyangwa buri gihe hatavugwa inkuru z'abimukira baza kuba barohama mu nyanja ya Mediterane bagerageza amahirwe ngo barebe ko bagera i Burayi, dore ko na Donald Trump, perezida wa Amerika, yaje kuba avuga kuri kino kibazo, avuga ati singiye kuvuga ku byerekeye na Espagne, ariko na hano muri Amerika, ati mu gihe cy'uko Abanyamerika mwakora amakosa mukizera ishyaka ry'Abademokarate rikongera kuyobora ubutegetsi bwa Amerika, ati biri kuba hariya namwe muri Amerika hano bizababaho nko mu myaka itarenze 3, mu gihe cy'uko twaba tuyobowe n'Abademokarate. Ibi ni ibigaragaza uburyo Donald Trump akomeza kugenda ashyamirana n'Abademokarate, yerekana ko imiyoborere yabo ari imiyoborere iciriritse cyane.